mu rugo habamo ibintu byinshi bituma umudamu akomereka ku mutima kuko nyine nashatse nubwo nari nsanze umugabo nagira ngo mpunge ibibazo nahuye nabyo nta mugabo ndi kumwe nawe kuko nari nzi ko umugabo aguha buri kimwe cyose ushaka akagutetesha nge nta rukundo rw'ababyeyi nabonye nashatse rero nzi yuko ngiye kubona urukundo rw'umugabo ndwara uburwayi bw'amabere ariko hagati aho nari naraturitse uruguma kuko byarambazwe hahita haziramo n'ikibazo cy'amabere n'iyi saha rero n'uyu munota ndacyafite icyo kibazo cy'amabere ntabwo ndakira ikintu nababwira ni uko nyine umuntu ufite umutima kuko ngewe ndababara bibaye na byiza hari abazabibona ko mfite uburwayi bw'amabere abantu bafite umutima bamfasha nkivuza kuko iyo ndyamye nijoro umuriro uba waka hari nyine ntasinziriye nta kundi nyine n'icyo namasaba bafite umutima nakubwiye ngo iyo Imana itaragutabara buri wese akubonamo ubujiji yakubonamo inzanga yakubona ko uzapfa imbwa yakubona ko uzapfa usaze yakubona ko buri wese afite uko gufata. Mwongeye kwirirwa nshuti zacu dukunda cyane dukurikira kuri iyi channel yacu yitwa Ijambo Yesu TV turabaramukije cyane. Uyu munsi nk'uko mubibona twatembereye twagiye gusura umwe muri bene data hanyuma tudatinze reka tumwakire abibwire karibu. Murakoze cyane twacyuzuza Steria noya hano mu nzoga ariko ntabwo ari navukiye navukiye mu majyepfo mbere kenshi narerewe kwa nyogokuru. Hanyuma se Steria umuntu ari kukubona arabona ko rwose ndakeka utakiri umukobwa. Oya umukobwa yego abonye n'umukobwa ndi umudamu w'abana bane nuko nyine naje kuza i Kigali ariko nabanjirije mu kazi ko mu rugo nkabamo nyine ngakora imyaka 9 nyuma yaho rero naje gushaka nyine ndabyara mfite abana bane. None se Steria we umuntu tutarinjira mu buhamya cyane ubundi Steria ni mwene nde wapangiye Twagirimana Simoni mama nawe kitwa Rebeka Mukankusi ariko ngewe nisanze ndererwa kwa nyogokuru nyine natangiye nkora akazi ko mu rugo ndi mu cyaro mu 2000 nyuma yaho rero mfite imyaka 13 nibwo naje i Kigali. None se tutayirukanga cyane ubundi wabanje kutubwira ubuzima bwo mu cyaro ubundi wowe ububona gute nkawe? Ubuzima bwo mu cyaro se ni nk'iki wibuka mu cyaro wakora gukumva kabisa? Ubuzima bwo mu cyaro nyine kubera ko nabaga ndi kumwe na mukecuru mbere nagiye mu kazi ko mu rugo kubera ubuzima nabonaga ari ndanje bikomeye mvuga niyenda reka njye gushakisha amafaranga ariko nyine naho biza kwanga kubera ukuntu umukecuru yatandebaga neza byari uko ngira ngo muvire mu nzira njye gushakisha ubuzima aho byangiye rero nujuje 13 nibwo naje i Kigali. Ubwo natangiye nayo kigaragaza ko mu rugo aho ngatangiriye rero ngakora imyaka 9 ariko nako ntabwo bwambereye keza mbese muri make. Watubwiye ko wari uvugana n'abana bangahe mu rugo? Twebwe tuvuga turi abana 12 kubera ko twagiye dukora turi 5 batandatu ba mbere barapfuye n'umwana wa 9 arapfa n'uwa 12 nawe arapfa hari n'undi twabuze ubu ngubu aho tugereye ubu ngubu mfite basaza banjye 3 nanjye
n'undi mukobwa tutavunda imwe kuri papa. Ntabwo dusigaye ndetse. Harya watubwiye ko uvuka mu kahe karere? Ka Gisagara. Mu Gisagara mu murenge hashize igihe. waje Kigali kera. Hashize igihe pe. Hanyuma watubwiye ko ababyeyi bitabye Imana. Ababyeyi bariho ariko kubera yuko nisanze batabana, umwe ari ukwe n'undi ari ukwe, urumva ko kenshi nakunze kubona mama ariko ngira igihe kirekire cyane tutongeye guhura cy'imyaka 15. Hanyuma urumva ko wakuze usanga ababyeyi batabana. Muri uko gusanga ababyeyi batabana, ni iki kintu wumva cyaba cyarakubangamiye mu buzima bwawe bitewe n'icyo kintu cyakubaye? Ni byinshi kubera yuko iyo umuntu atarerwa n'ababyeyi be bombi hazamo imbogamizi. Imbogamizi zo ni ndende, birebire hagati aho kuko twari turi ku ruhande rwa mama, turi kwa nyogokuru ubyara mama, nyine nta magambo meza nyogokuru yatubwiraga, na mama nawe nareba ubuzima arimo nkabona ni danje, niko uhitamo kwizira i Kigali. Ni ukuvuga ngo ubuzima bubi wakuye ku babyeyi nibwo bwaguteye umuruho wo kuza i Kigali. Yes. Hanyuma se i Kigali waje gute? Waje witegeye? Byagenze ute? Umuntu yaraje ansaba kuko iwacu ni hariya Isave kuri Atelier. Araza nyine ambwira ati n'umujyane i Kigali kurangira akazi. Aranegera ngeze i Kigali tubanza no kuburana na mabuja. Naho ntabwo byari byoroshye kuko nahuriye n'ubuzima bukakaye mbere y'uko mbanza kubona mabuja. Nahuriye n'ibintu bigoye ariko nyine hari igihe Imana hari ikintu iri gushakamo ikakurinda hagati aho. Ni nk'ibihe byakugoye mbere yo kubona mabuja? Urakoze. Ngeze muri gare Nyabugogo sinari impazi, numva bwari ubwa mbere. Nacakiranye n'abagabo bakambwira ati ngwino tukurangira akazi. Hari n'uwambwiye ati ngwino mujyane nguha amafaranga. Urumva ubuzima bw'i Kigali nyine baba nta kindi kintu babifuza. Umupapa ukuze cyane sinzamwibagirwa wari uri mu ivatiri arambwira ati ngwino tujyane kuko bwari bumaze kwira, nguha amafaranga nanakurarane, hanyuma nyine nyuma yaho uzabonana na nyokobuje. Nyuma yaho rero kubw'amahirwe ndamubwira nti njye ntabwo byakunda aho naje kureba, ndava hano muri gare ari uko mubonye. Namubonye rero bitinze ariko ndamubona, urumva habaye Imana. Kuko ngera mu mujyi wa Kigali nabwiye Imana ngo izandinde uburaya. Imana rero nayo ihagarara aho ngaho irandengera kuko byari byarangiye. Wumvaga nawe wajyana n'uwo? Kubera yuko nabonaga bwije, nari umwana numva imyaka 13. Numvaga yuko nyine nta bundi buzima. Ndavuga nti ubu ndarara he, nabona imodoka nyinshi nibwo bwa mbere nari nzibonye, numva nyine ni danje. Hanyuma rero ubugeze mu kazi ko mu rugo, ubonye mabuja murakoze, ubundi ni iki wumva waba cyarakubangamiye mu kazi ko mu rugo? Urakoze. Mu kazi ko mu rugo habamo ibintu byinshi. Hari igihe ukora akazi mabuja nagushime, cyangwa se wakora ukabangamirwa na bosi nko kimwe. Ariko gataho icyambangamiye cyane nuko nakoraga sinshimwe kandi nanakora. Umushahara nakoreye bakawunkata, bitekera barakataga cyane. Waba wamenye isahani bakayigukata, watikiye uko bakajya, mbese buri kantu kose. Utangira akazi ko mu rugo wakoreraga amafaranga angahe? Nahereye ku 4,000. Ubwo wakoraga nko mu yihe karitsiye mu mujyi wa Kigali? Nahereye ntangira gukora akazi, nahereye hariya ku Gishushu kuri Teledis. Baguhemba 2,000? Naheraga n'imbwa. Muri urwo rugo ntangira gukora akazi, naheraga imbwa nyine nkakora n'akazi ko mu rugo. Tukiri aho ku kazi ko mu rugo, ni iki wabwira abana b'abakobwa bari gukora akazi ko mu rugo nk'ako wahoze ukoramo mbere? Urakoze cyane. Ikintu nabwira abakozi bo mu rugo,
mbere ya byose naje gusanga ari ukwihangana, sibyo? Ikindi kintu ku ruhande rw'umukoresha n'umukozi bisaba ngo uhe agaciro bose kimwe, kuko iyo utandukanyije birashoboka ko nakunda bosi kuruta mabuja. Iyo muhaye agaciro rero byanga bikunda nibyo bya bindi byadutse, ugasanga umuntu yabyaranye na shebuja, ugasanga rero inama nabagira ni ukwitonda no gukora akazi kabo neza. Numva ariyo nama nabagira. Murakoze cyane. Hanyuma tukiri kuganira mu rugendo rwawe rwo kuza muri Kigali, hanyuma nibwo waje kugira utya rero nawe uvuye mu kazi ko mu rugo urashaka, byagenze ute? Akazi ko mu rugo nagakoze imyaka 9, maze kugahanga nyine njya kwikodeshereza. Navanye ndamba akazi ko mu rugo ngo waransuzugurwa, mpabuje nshira mu maso. Kuko ngiye navutse 9 kabiri, urumva nari ngeze mu myaka hafi 19. Y'ubukumi mbere. Navuye mu kazi mfite imyaka 19. Ndagenda rero mpita nshakirana n'umugabo. Bidanje. No. Ubu utangiye urugendo rw'urugo. Nshakirana n'umupapa, ariko nkabona nigeze guhura n'umukozi w'Imana. Muri abantu bavuga Imana umuntu bakwiye kubatinya. Hambwa tugiye guhura n'umugabo ufite abagore benshi, azagutera inda kandi nta kintu azakumarira. Nyine kubera ko nari nibereye mu bakire, numvaga yuko sinarinzi ibintu byo gusenga, ariko Imana naro numvaga ko ishobora ibintu byose, kuko nasabaga n'ikintu cyose nkumva nagisaba Imana. Akimara kubimbwira nyine bidisikitaho cyane, ndamusuzugura, ariko nyine nyimara kuva mu kazi ko mu rugo byo yambwiye byahise bimbaho. Nujuje imyaka 20 rero nibwo umwana wa mbere namubyaye. Nibwo namubyaye. Uri kumwe n'uwo mugabo? Natwise inda y'amezi 3 turatandukana. Nsubira mu kazi ko mu rugo. Igizane biba ngombwa yuko mabuja ambwira ati ugomba kubwira umuntu waguteye inda akagutwara cyangwa se akakwishyurira mituweli akanaguha n'ibyangombwa. Igizane rero nibwo yampamagaye kuri telefone arambwira ati tujyane Kacyiru kwipimisha, azagenda avuga ngo yanteye sida. Ubwo rero nuko byagenze, nahise nsubira mu rugo mbana n'umugore n'umugabo. Hanyuma turumva urugendo rwawe rutoroshye ibijyanye n'urugo. Hanyuma ni iki wabwira rero abantu b'abakobwa batarashaka kugira ngo nibuze nabo mubahe ihumure? Abakobwa batarashaka inama nabagira, ikintu cya mbere ni ukwitonda. Kwitonda kandi wowe Imana yari yabikubwiye? Nyine njye yari yabimbwiye, sinaba amaso. Rero icyo nababwira ni uko burya y'imbuzi y'Imana yije ukayibera amaso, ibyo ubereye amaso ntabwo bigusohoraho. Rero inama nabagira, birashoboka ko umukobwa utarashaka yahura n'uwo nahuye nawe, akabera amaso ibyo yabwiwe, kuko nubwo nabibwiwe simbibere maso, urugendo ni rurerure rurakomeye. Ni ukuvuga Imana yakubwiye ibintu ntiwaba amaso bigusohora, bikugiraho ingaruka. Niko byagenze. Hanyuma abadukurikiye, Imana ibahe kugira amaso areba. Nibyo. Hanyuma muri uru rugendo rw'urugo urumazemo harya imyaka ingahe? Umwana agize maze kumubyara agize amezi. Ndavuga mu buzima ubu kuva igihe washakiye kugeza ubu mumaranye nk'imyaka ingahe? Naje gutandukana nawe. Ushaka undi? Tutandukanye naragiye nyine nibana imyaka 5 nta mugabo turi kumwe. Imyaka 5 rero irangiye nibwo kuko
twasubiranye nibwo kubyara umwana wa kabiri. Ariko nabwo nubwo namubyara wa kabiri yansanze aho narindi, ntago yaje aho, ntago twabanye mu nzu n'umugore n'umugabo, ahubwo ku mwana wa gatatu nibwo twabanye. Hanyuma niki wumva cyaba cyarakubabaje umaze gushaka mu buzima wasangiza abantu badukurikiye kuvuga ati mu rugendo rwose rw'urugo ibyo nagiye nkora hari ibintu ntashobora kwibagirwa byambabaje? Ni byinshi, tubwire wenda nka bibiri. byinshi kuko buriya mu buzima umugabo n'umugore iyo babana habamo ibintu bikomeye. Mu rugo habamo ibintu byinshi bituma umudamu akomereka ku mutima, kuko njye nashatse nubwo nari nsanze umugabo nagira ngo mpunge ibibazo nahuye nabyo nta mugabo ndi kumwe nawe, kuko nari nzi ko umugabo aguha buri kimwe cyose ushaka, akagutetesha. Njye nta rukundo rw'ababyeyi nabonye, nashatse rero nzi yuko ngiye kubona urukundo rw'umugabo, ntarwo nabonye rero, ntarwo nigeze mbona. Muri urwo rugendo rw'urugo mbese ni birebire, ariko dushingiye ku byo turi kubona ubu ngubu turabona nibuze hari ibyo Imana yakoze. uko biri kose Imana yampaye imbaraga zo kwihangana, kuko nicyo cya mbere nayisabye. Kuko nshingiye uko umuntu aba areba ibintu, Imana itamuhaye imbaraga zo kwihangana ntabwo yaba acyubatse. Hanyuma tukiri aho ngaho, ni iki wabwira abantu barambirwa urugendo barimo bakaba bageza no ku rwego rwo kwahukana? Ndakoze cyane abo bantu. Njyewe inama nabagira ntabwo umwanzuro ari ukwahukana ngo bagende, ahubwo inama nabagira ni uko bakwihangana bagasenga Imana ikabambika imbaraga zo kwihangana no kunesha. Nibyo nabonye, kuko udafite imbaraga zo kwihangana ni lazima kwahukana. Urabona muri iki gihe ingo zigiye zisenyuka cyane, abantu bakahukana cyangwa se hakaba amakimbirane bakicana. Wakongera ukabahumuriza rwose nta kibazo. Ni ukuri inama nabagira, ntanjye nshingiye ku byanjye, inama nabagira no kwihangana bagakomerera mu ngo barimo. Hanyuma rero twari turi kuvuga ku bijyanye n'ingo ziri gusenyuka. Ubundi urebye muri make ubundi ubona biterwa n'iki? Ko abantu turumva abantu bisha abandi, abagabo bari gupfa, abagore bari gupfa, ubundi ubona biri guterwa n'iki? Urakoze cyane. Muri iyi minsi rero ingo biragoye, hari abagabo batihangana, hari natwe abagore tutihangana. Ariko hagati y'umugore n'umugabo burya ni byinshi biba birimo bituma umuntu afata umwanzuro wo kwica undi. Ariko njyewe ku rwanjye ruhande, ku badamu ndetse n'abagabo birashoboka ko twese twagirana inama. Icyo nabona mu ngo nasaba mugenzi wanjye cyangwa se n'abandi, nabasaba kujya bihanganira ibyo bahura nabyo mu ngo. Si byo? Kuko mu ngo harimo ibintu byinshi. Burya nk'iyo umudamu ufashe umwanzuro wo kuvuga ati ndagiye, aba yahuyemo n'ibintu byinshi bikomeye. Iyo adafite kwihangana aragenda akavuga ati niyo kugira ngo umugabo azanyice reka nigendere. Cyangwa se umugabo nawe akavuga ati ko kugira ngo nzagerane n'umudamu n'ikibazo tube twakwicana reka nigendere. Rero ku rwanjye ruhande n'abadamu bagenzi banjye, inama nabagira ni ukwihanganira ingo zo muri iyi minsi, hanyuma n'abagabo nabo bakihangana. Hanyuma rero tukiri aho, watubwiye ko umaze imyaka myinshi, harya ngo imfura yawe ingana gute? Imfura yanjye ubu ngubu ifite imyaka 9. Bucura?
umwana wanjye mutoya afite amezi ahubwo mu kwa mbere nibwo azuzuza umwaka. zuzuza umwaka twahoze tumubona. Hanyuma mu bijyanye n'urugo ubundi wumva bimeze gute, ndavuga mu bijyanye n'ubuzima bwawe? Ubuzima bwanjye buragoye bwanjye ruhande ko nubwo uwo mwana namubyaye nahise mpura n'ubuzima bugoye cyane. Uwo wa kane naramubyaye nyine mpura n'ubuzima bugoye, ndarwara ndetse biba ikibazo kirekire. Warwaye gute, wafashwe gute, byagenze gute? Mubyara nahise ngira ereri y'umuvuduko w'amaraso. Ashize amezi 3 ndwara uburwayi bw'amabere, ariko hagati aho nari naraturitse uruguma kuko byarambazwe, hahita haziramo n'ikibazo cy'amabere. N'iyi saha rero n'uyu munota ndacyafite icyo kibazo cy'amabere, ntabwo ndakira. Amabere se yagufashe gute, bimeze gute? Ntabwo wonsa umeze gute? Umwana nafashwe n'amabere akazaho uduheri hakamenekamo udushyira. Afatwa ibere rimwe ndimukuraho nyine ndabanireka mwihorere yomwe rimwe, rya rindi naryo riba rirafashwe. Mbere mu buzima bwe kereka gutyo iyo muhaye ni ugushinyiriza nabwo agasomaho kugira ngo amashereka nayo yabaye menshi amera ikibazo, agasomaho ubundi atunzwe n'amata n'igikoma. Ese waba warigeze ujya kwa muganga, byagenze gute? Narivuje. Hanyuma muganga akubwira gute? Narivuje, muganga akampa imiti nkayikoresha, hagasa n'ahumye mu gitondo, hagashesha uduheri ko n'uduheri dushesamo amashyira igihe cyose. Iyo humye uyu munsi ejo havamo amashyira. Umwana yasomaho agaturikaho amaraso, bikaba ngombwa ko mba ndetse kurimo. Ni ukuvuga ngo n'ubu uburwayi buracyahari? Buracyahari. Hanyuma se ubona hakorwa iki kugira ngo uburwayi bube bwakira? Njyewe ku bwanjye bushobozi narivuje, kuko n'imiti ya kinyarwanda narayikoresheje, no mu cyaro banyoherereje umuti, no kwa muganga nagiyeyo nkakoresha imiti biranga. Rero ku bwanjye kereka mbonye ubushobozi burenze aho njye nageze nkakomeza nkivuza. Ese muganga yaba yararwaye transfert cyangwa bakubwiye ko nibuze habonetse amafaranga bakuvura? Njyewe bandangiye muganga w'uruhu, arambwira ngo wenda bishobora kuba ari uburwayi bw'uruhu bw'amabere bwaje. Kubera rero ubushobozi bukeya mba mbihagaritse, vuba nimbona ubushobozi nzakomeza. Iyo fagitire bari baguye kwa muganga yari ihagaze nka gute? Nagiye no ku muyimani mbancisha mu gice cyo hejuru, ariko nyine ntibansobanurira ko biri kose. Nubwo batansobanuriye, ubushobozi bubonetse nkarengaho, nkaca mu cyuma bakansaba amafaranga asabwa nayatanga, nkareba ikibazo ndani mfite kuko ndababara. Hanyuma nkamenya n'ibyo nivuza ibyo ari byo. Wumva nk'ubushobozi bwagufasha gukora ibyo bintu byose bwaba bungana na gute? Ku bwanjye ruhare, iyo umuntu ataravugana n'umuvura ntabwo njye nahita mfata umwanzuro. Muganga niwe wampa umwanzuro nkamenya ngo ubushobozi nakoresha n'ubu. Ni ukuvuga ngo utegereje kuzajya kwa muganga kwivuza? Ndabitegereje ariko nta bushobozi bwo kujyayo. Ariko ngira ngo mituweli irabikora. Mituweli byashoboka. So uyifite?
mituweli nari nagerageje. bari bagerageje kwishyura Mm. uvuga ngo na n'ubu ntabwo irarangira. Iyo nari nishyuye birashoboka ko yarangiye kuko maze igihe. Maze igihe. Uvuga ngo ubufasha bwa mituweli nabwo urabukeneye. Ndabukeneye. Hanyuma rero wakoze kuganira natwe, sinzi nimba hari ikindi kintu cyaba kiri ku mutima wawe wabwira abantu badukurikiye. Ikintu nababwira ni uko nyine umuntu ufite umutima, kuko ngewe ndababara, bibaye na byiza hari abazabibona ko mfite uburwayi bw'amabere. Abantu bafite umutima bamfasha nkivuza, kuko iyo ndyamye nijoro umuriro uba waka, hari nyine ntasinziriye, nta kundi nyine nicyo namasaba bafite umutima. Hanyuma nk'umuntu wakenera kugufasha kubona nko kuyihe nimero? Ngira telefone n'aba nimero zanjye. Kangahe? 078 36 47 350. 350. Wazisubiramo ukazumva neza? 078 36 47 350. Iri ku mazina yawe iyo nimero? Ayahe ibitse wadukurikira? Amazina yanjye ni Cyuzuzo Esteri. Esteriya. Hanyuma Cyuzuzo, twarangiza usabira abantu umugisha ubasengera? Nta kibazo. Ngaruka rero. Mana nziza, Mana ikomeye, Mana y'amahoro, Mana y'urukundo, Imana igira neza, turagushimye Mana, turaguhimbaje, tugushimiye ko waturinze kandi ukaba wabanye natwe muri uyu mwanya. Mu izina rya Yesu rero turakunezerewe ano masaha, tugushimiye yuko wabaye mu ruhande rwacu, Mwami Imana ukaba ari nawe utwiyoborera. Mwami Imana Nyiringabo rero nsengeye abantu bawe baduteze amatwi, Imana ngo bagirire neza, ubahe umugisha, ubiteho Imana nyir'ububasha, ubasange kandi Nyiringabo Imana basabiye ubutabazi bwihuse ku buzima bwabo, ngo barengere kuko uri umurengezi, kandi ubahe umugisha rwose. Nyiringabo Imana ukomeze kudushyigikira kandi nabo bashyigikire mu izina rya Yesu, amen. Imana iguhe umugisha. Namwe bahe umugisha. Ubwo ubutaha nitugukenera tuzongera tukubone. Sawa, murakoze. Sawa sawa.